ndabasuje mwese mukuri iki kiganiro imfuruka nge ndi Bonaventure Cyubahiro, televiziyo yo niro yo TV. Muri iki kiganiro tugiye kugaruka ku bigendanye no kurwanya ibiyobyabwenge ndetse n'ubusinzi mu rubyiruko. Mu minsi ishize polisi iherutse kugaragaza abana bagiye bafatirwa mu tubari mu buryo bagiye muri utwo tubari kuko batari bujuje imyaka. Ni ikibazo rero kiri kugenda kigaragara mu rubyiruko. Tukaba tugiye no kugaruka ku ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge ndetse n'uburyo bikwirakwizwa n'uburyo birwanywa. Hano mu mujyi wa Kigali ni hamwe mu hagaragara ibiyobyabwenge. Umunsi ku munsi tubona polisi byafashe igenda bimena ibyigaragaza, ariko mu rwego rwo kugira ngo dusesengure ibi bintu byose ndi kumwe na Superintendent of Police Emmanuel Hitayezu, umuvugizi wa polisi hano mu mujyi wa Kigali. Turagushimiye ko duhaye umwanya tukaba tugiye kugira ikiganiro namwe. Murakoze cyane. Reka tubanze tugaruke ku bigendanye n'ibiyobyabwenge. Hari ibiyobyabwenge hakaba n'ibyo mwakoze muri minsi byo gufata urubyiruko rufatiwe mu tubari. Ibyo bari barimo byari ibiyobyabwenge, kujya mu kabari kunywa zira nzoga ni ibiyobyabwenge cyangwa ibiyobyabwenge bifite uko bifatwa ukundi? Murakoze. Mbanze mbashimire kuba muduhaye umwanya kugira ngo tuganire n'abanyarwanda n'abaturarwanda muri rusange. Uyu munsi turagaruka cyane nk'uko muri maje kubivuga kwikoreshwa n'ikwirakwizwa ry'ibiyobyabwenge ndetse n'ingamba zo gukumira ubusinzi mu rubyiruko. Nk'uko rero muri maje kubivuga ku biyobyabwenge, cyo ni ikibazo ubona kigenda gifata intera ariko cyane cyane mu rubyiruko. Iyo ugiye kureba wenda nka raporo zituruka mu mpande z'isi, ujya kureba ugasanga ibiyobyabwenge ni kimwe mu byaha bigaragara biri ku mwanya wa mbere, ndetse usanga bigira n'ingaruka zikomeye cyane ku buzima bw'ababinywa ndetse n'ababyishoramo babicuruza. Ubwo ndavuga cyane cyane aho hari amategeko abihana. Urumva rero ibiyobyabwenge yari ikibazo mu mpande zitandukanye z'isi. Natwe nk'u Rwanda izo ngaruka niko zigenda zitugeraho, zikatugeraho mu buryo bumwe cyangwa ubundi, aho usanga bigira ingaruka cyane mu rubyiruko. Wenda nshingiye nko ku maraporo agaragara cyangwa se akorwa n'inzego zibifite mu nshingano, zigaragaza yuko ku bantu babikoresha cyane, akenshi usanga ari rwa rubyiruko ruri hagati y'imyaka 15 na 30 ndetse hafi kugera kuri 35. Ugasanga rero kuba ibyo biyobyabwenge bifata cyangwa se bikoreshwa cyane n'urwo rubyiruko n'abo bantu bari muri icyo cyiciro, birazwi yuko abantu bari muri icyo cyiciro ari abantu baba bafite imbaraga zo gukora. Ni ba bantu usanga ari nabwo atangira gutegura ejo he hazaza. Urumva rero iyo yabaswe n'ibiyobyabwenge bikamwangiza muri cya gihe cyo kuba yagatekereje ejo hazaza hiwe ndetse n'ah'igihugu muri rusange, aba yatangiye kwangirika. None ugasanga bya biyobyabwenge bimugizeho ingaruka zituma atabasha kugira icyo yakwitekerereza gifatika, kubera yuko iyo umuntu yafashe ibi biyobyabwenge bimugiraho ingaruka zikomeye cyane. Zimwe muri izo ngizo wenda twavuga nk'aho usanga umuntu ubifata cyane cyangwa se umaje kuba imbata yabyo, usanga byarahinduye imitekerereze yiwe, byarahinduye imigenzereze yiwe, ndetse rimwe na rimwe ugasanga n'umubiri we cyangwa se n'ubuzima bwe bwatangiye kujya muri danje cyangwa se buri mu bihe bitameze neza. Ugasanga rero uyu muntu uri muri kiriya kigero wakagombaga kuba ari utanga umusaruro cyangwa se ari we igihugu gitegerejeho iterambere, kuba yatangiye kwangirika, urumva ni ikibazo gikomeye cyane. Niyo mpamvu rero ahangaha polisi nk'urwego rushinzwe kubungabunga umutekano w'abantu n'ibintu byabo ndetse no kureba n'imibereho y'abaturage muri rusange, iki kintu tukigarukaho cyane, hagashyirwaho ingamba zitandukanye kugira ngo turebe yuko rwa rubyiruko ari rwo Rwanda rw'ejo hazaza,
ari bo bayobozi b'ejo hazaza, dushyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo turebe yuko twabarinda kwibasirwa cyangwa se kwangizwa n'ibyo biyobyabwenge. Reka noneho tugaruke gato ku moko y'ibi biyobyabwenge. Yatubwire nimba izi nzoga tubona abacuruza za alcohol, kanyanga, iki, urumogi, umugo n'ibindi, ubwo n'ubwoko bw'ibiyobyabwenge byose biri twabishyira mu gatebo kamwe? Murakoze cyane. Wenda reka mvuge ku amoko y'ibiyobyabwenge yo ni menshi, ariko hari ibigaragara cyane hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ibyo rero bikunze kugaragara hano iwacu, reka bari byo tunagarukaho cyane kuko ni nabyo tubona ingaruka zabyo. Mu byo dukunze guhura nabyo cyane ni ibiyobyabwenge. Hari icyitwa kanyanga. Kanyanga ni ikinyobwa kibujijwe cyangwa se gifatwa nk'ikiyobyabwenge, aho usanga umuntu wakoresheje cyane kanyanga bimugiraho ingaruka zikomeye bikangiza ubuzima bwiwe ndetse bigahindura n'imitekerereze yiwe. Kenshi na kenshi rero usanga iki kiyobyabwenge ntabwo navuga yuko hano iwacu cyengwa ku bwinshi, usanga kenshi na kenshi gituruka mu bihugu duhana imbibi, cyane nko mu duce usanga bikunze kubonekamo ni muri turiya duce twa mu ntara y'amajyaruguru, muri ziriya district zihana imbibi na Uganda. Ariko kandi uko babyinjije biraza bikagera na hano mu mujyi wa Kigali. Ari nayo mpamvu rero tuvuga tuti reka dukumire mu buryo bwose bushoboka. Ikindi gikunze kugaragara ni urumogi. Urumogi narwo ni ikiyobyabwenge gikoreshwa cyane n'umubare munini mu rubyiruko. Iyo mvuze umubare munini ni uko hari kategori z'abantu, hari ibyiciro by'abantu. Usanga rero urumogi rukunda kugaragara muri aba bantu bari muri cya kigero nahoze babwira cy'urubyiruko. Urwo rumogi rero hano iwacu ntago turuhinga. Rukunda guturuka muri bihugu duhana imbibi, Kongo, Tanzania, aho usanga byambuka bikagera mu Rwanda. Rumva buryo abantu bakora business cyane cyane nk'ibi bikorwa mu buryo bunyuranyijwe n'amategeko, abantu bakoresha uburyo bwose bushoboka, uretse yuko natwe nk'inzego z'umutekano twabihugurukiye kubirwanya, ariko biza bituruka muri bihugu duhana imbibi. Iki kiyobyabwenge rero cy'urumogi kigira ingaruka zikomeye cyane ku buzima bw'urubyiruko, ari nayo mpamvu dufatanya n'abaturage mu rwego rwo gukumira iki kiyobyabwenge. Hari ikindi gikunze kugaragara, navuga ko cyo gifatwa nk'ibinyobwa ariko byengerwa hano iwacu. Akenshi usanga bifite amazina atandukanye. Hari inzoga ifatwa nk'ikiyobyabwenge bita muriture. Hano muri Kigali ushobora gusanga ifite izina uko bayita, wagera mu burasirazuba ugasanga bafite uko bayita, wagera mu majyaruguru ugasanga bafite uko bayita, ariko mu by'ukuri ibiyikoze ari bimwe. Iyo muriture ikozwe n'ibiki? Iyo muriture rero mu by'ukuri gusobanura uburyo kikoze, umuntu abyumvise yahita avuga ati rwose kuva uyu munsi umuntu aba akwiye kuba yayireka. Kuko uburyo ikoze ni inzoga bayita ngo n'urwagwa, ariko usanga ibikozwe mu bintu bitandukanye bigira ingaruka mbi ku buzima bw'umuntu. Aha ngaha twavuga ngo bafata amazi hamwe na hamwe, hari aho bafata amazi bakavangana ibyo bita imisemburo bita revire, ibyo bita capamandazi, ikora mu mandazi. Ikora mu mandazi. Hari naho usanga bashyizemo amafumbire mvaruganda iriya yayire kugira ngo bibashe gukariha. Wenda bagafata n'amasaka makeya bakayakaranga, ubundi bagashaka, hari n'abashyiramo amatafari ahiye. Mu by'ukuri uburyo kiba bikoze
usibye no kuba ibiyobyabwenge ahubwo ni n'uburozi bukabije. Ariyo mpamvu Minisiteri y'Ubuzima yashyize ku rutonde icyo kinyobwa, igifata nk'ibiyobyabwenge bindi, igifata nka kanyanga. Ari nayo mpamvu n'ababifatiwemo babihanirwa n'amategeko, kubera yuko kuba cyarashyizwe ku rutonde rw'ibiyobyabwenge, ubwo uko bahana umuntu wafatanywe kanyanga, uko bahana umuntu wafatanywe urumogi, ni nako uri wafashwe acuruza muri ture nawe niko ahanwa. Urumva rero ni ikibazo gikomeye, kuko izi nzoga zo ntabwo navuga ngo zituruka kure, zituruka hanze, ahubwo usanga hariya mu midugudu ariho bazengera. Ngira ngo minsi yashize, niba mubyibuka neza, hari uruganda rw'izi nzoga duherutse gutahura mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo. Uwo nguwo yarafashwe arakurikiranwa. Hari n'ahandi tugenda tuzisanga, noneho ababifatiwemo bagakurikiranwa nk'uko amategeko abiteganya. Urumva rero iki kiyobyabwenge bita muriture ni ikiyobyabwenge kigira ingaruka zikomeye cyane, atari kwangiza imitekerereze y'umuntu, ahubwo noneho no ku buzima bw'umuntu. Umuntu arahangirikira. Icyo ashatse kuvuga ni iki? Ingaruka uzibona mu buryo bwihuse. Burya wenda kuba umuntu anywa urumogi bishobora gufata igihe kirekire kugira ngo ubone yuko umuntu yangiritse, ariko noneho iki kiyobyabwenge, iyi nzoga za zindi dukunda kwita ngo ni inzoga z'inkorano bita muriture, iyo umuntu arayinywa nyuma y'igihe gitoya ukabona n'umubiri watangiye kwangirika ubigaragara. Niyo mpamvu rero tuvuga tuti abantu bagomba kubyirinda. Iyo rero bimaje kuba byinshi mu mubiri w'umuntu, bimugiraho ingaruka zikomeye cyane, aho atangira gutakaza ubushobozi bwo gutekereza, bwo kumva, kureba. Ugasanga umuntu ashobora kuba yahinduka n'impumyi, cyangwa se agapfa amatwi, cyangwa se ugasanga umubiri we wagize isura yindi. Icyo nacyo ni ikintu nacyo gifata. Izo nzoga bita muriture nazo zifatwa nk'ibiyobyabwenge. Hari aho usanga bayita munturinde, hari aho usanga bayita bareteta, bitewe n'agace runaka nk'uko nababwiye. Ibi rero bigira ingaruka cyane kuri rwa urubyiruko rwishoye muri ku kunywa ibi biyobyabwenge, muri uku kunywa izi nzoga zisindisha, bibagiraho ingaruka zikomeye cyane. Reka tugaruke noneho kuri urwo rubyiruko. Ejo bundi muherutse kugaragaza abana bafatiwe mu tubari. Kubera iki? Muvuga ko ari abana, ariko sinzi hari itegeko rishobora kuba ribabuza kujya mu kabari. Kubera iki? Murakoze cyane. Murazi ko leta y'u Rwanda yita ku baturage bayo, yita ku mibereho yabo. Iyo rero bigaragaye yuko hari igishobora kuba cyahungabanya imibereho yabo, hafatwa ingamba. Zimwe rero mu ngamba zafashwe nuko byaje kugaragara yuko urubyiruko barimo kujya bagana amabara, babandi bari mu kigero cy'imyaka 15, 16. Noneho ugasanga wa mwana watangiye kujya muri bara, muri hoteli, afite iyo myaka 13, 14, 15, ugasanga yatangiye kwangirika. Ugiye kureba mu miterere ya muntu, akenshi na kenshi umubiri we ubutari wagira imbaraga zo kuba wenda yambuye izo alcohol, wenda mu rugero rurenze na kontrole yiwe. None ugasanga ishobora kuba atabasha kwikontorora neza. Noneho biba ngombwa yuko polisi ifata ishingiye nyine ku mirongo migari ya leta y'u Rwanda, ishyiraho amabwiriza ifatanyije n'inzego z'ibanze zo guca aba bana batarageza ku myaka 18 mu kabari. Kubera yuko yagiyemo aragenda akanywa izo nzoga zikamwangiza. Noneho niba atangiye kunyweshwa cyangwa se guhabwa izo nzoga ku myaka wenda 15, uko agenda akura yigira hejuru, niko za nzoga zigenda zimugiraho ingaruka zikomeye. Tekereza rero umuntu twari twitezemo yuko azaba umuyobozi w'ejo hazaza, iyo za nzoga zimajije kumubamo nyinshi, niho usanga
wa musaruro igihugu cyari kimutezemo, wa musaruro umuryango wari umutezemo, uwo musaruro uba utakibonetse. Bitewe n'iki? Bitewe n'uko yatangiye kwangirika anywa izi nzoga hakiri kare, akiri mutoya cyane. Ari nayo mpamvu rero polisi ikora operasiyo zitandukanye, ngira ngo mwarabyumvishe muri weekend ishize. Ntabwo ari mu mujyi wa Kigali gusa, ahubwo ni mu gihugu hose, aho twakoze igikorwa cyo guca cyangwa se cyo gukura abana batarageza ku myaka 18 mu tubari. Hano mu mujyi wa Kigali twafashe abana bagera kuri 13, ndetse kubera yuko uriya muntu wemerera abana kwinjira mu kabari amategeko amuhana, byabaye ngombwa yuko uriya muntu nawe, ubwo ndavuga ba nyirakabari cyangwa se abashinzwe gucunga ako kabari, hari bamwe bafashwe. Hari abafashwe cyane cyane utubari twasanzemo abo bana na ba nyira utubari cyangwa se abashinzwe gucunga utwo tubari, twarabafashe barakurikiranwa, barafungwa, mu rwego rwo kugira ngo uriya muntu wafashe umwana akemera yuko yinjira mu kabari kiwe, tube twamuhana, aba yahanwa nk'uko amategeko abiteganya. Amategeko ateganya iki? Amategeko ateganya mu ngingo ya 219 mu gitabo cy'amategeko ahana, iteganya igihano cy'igifungo hagati y'amezi 3 n'amezi 6 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda kuva ku 300 kugeza kuri miliyoni. Akaba ari cyo ni kimwe ahabwa umuntu wafashwe, kandi noneho aho umwana inzoga nawe ahanishwa icyo gihano. Niba ufashwe urimo guha umwana inzoga, uhanishwa igihano kimwe na wa wundi ushora umwana cyangwa se wemerera umwana kwinjira mu kabari atarageza ku myaka 18 adaherekejwe n'ababyeyi biwe. Nanone kandi ashobora kuba aherekejwe n'ababyeyi biwe. Ahangaha icyo dushishikariza ababyeyi ni ukubabwira yuko umubyeyi nawe wafatwa arimo guha umwana inzoga, nawe rya tegeko rigira gute, riramuhana nk'uko biteganyijwe mu gitabo cy'amategeko hana mu Rwanda. Iyo ni operasiyo mwakoze, ariko urumva abana mwafashe ni 13, umubare ntabwo ari munini cyane. Ariko ni igikorwa tubona ko tubari handitse ngo urabona kwinjira mu tubari tujuje imyaka 18 n'ibindi. Twavuga ko ari ikibazo gikomeye cyugarije urubyiruko hano mu mujyi wa Kigali. Ubu ngubu kuba wenda harafashwe abo bana 13, ubundi mu bihe byatambutse hari aho wazigiraga kucyo ugasanga nk'abana 5, 6 binjiye mu kabari, ahandi ugasanga, mbese hari igihe tugeze kujya dukora ibi bikorwa byo kubakura mu tubari, mu by'ukuri ugasanga hari umubare munini tugiye dusangamo. Ariko uko ubukangurambaga bwagiye bukorwa, mu by'ukuri hari abantu bagiye babyumva, kuko hari aho ugira gutyo ugasanga nko ku kabari runaka hari cyapa kigaragaza yuko nta mwana wemerewe kuhinjira atarageza ku myaka 18 mu gihe adaherekejwe n'ababyeyi biwe. Hari rero ba nyir'utubari cyangwa se abashinzwe kuducunga bagiye babyubahiriza, bagashyiraho abashinzwe umutekano. Noneho mu gihe wa wundi utarageza ku myaka 18 ashatse kwinjira, akabanza bakamwaka indangamuntu. Ufite indangamuntu, basanga ayifite yujuje ya myaka 18 bakaba bamwemerera kwinjira. Basanga atayifite bakamusubizayo. Icyo gihe rero uko ubukangurambaga bwagiye bukorwa mu bice bitandukanye hano mu mujyi wa Kigali ndetse no mu bindi bice by'igihugu, byagiye bituma hari abantu bagenda bifata. Umwana yagira hariya, yasoma hariya yuko nta muntu wemerewe kuhinjira atarageza ku myaka 18, icyo gihe akagira gute, agasubira inyuma. Tuboneraho no gushimira abagerageje gushyira mu bikorwa uyu mwanzuro, kubera yuko nabo byarabarinze. Iyo twinjiye mu kabari kawe tugasanga ufitemo abana bari munsi y'iyo myaka, urabyumva, ni uguhita tugufata, hanyuma
amategeko akubahirizwa. Ariyo mpamvu rero mu by'ukuri kuba uyu munsi wenda uruvuze ni umubare mutoya, ariko ibi byose biraturuka ku bukangurambaga burimo kugenda bukorwa, kandi twizera yuko uko igihe kigenda gishira nako tuzakomeza gushishikariza ababyeyi kurinda abana babo kujya mu tubari, ndetse noneho dushishikariza na ba nyir'utubari kwirinda yuko hari abana bakwinjira mu tubari twabo batarageza kuri iya myaka y'ubukure. Reka noneho tugane ku ngamba muri ibi ari ibiyobyabwenge n'abo bana bafatirwa mu kabo batagomba kwinjira mu tubari. Ingamba mufite nka polisi n'izihe? Ingamba zo ni nyinshi. Ingamba zo ni nyinshi. Iya mbere ni iyi ngiyi nari maje kubasobanurira, aho polisi dufataho igihe runaka tukavuga tuti reka turugende dukore operations mu tubari turebe niba nta bana barimo. Urumva iyo tubikoze rimwe tukabikora kabiri hakagira abafatwa bakabikurikiranwaho, bituma n'aba bandi bumvisha ubwo butumwa cyangwa se n'aba bandi bumvisha yuko hari umuntu runaka wafashwe bisubiraho bakavuga bati bya bintu birakomeye. Ari nacyo navuga yuko mu by'ukuri hari aho bimajije kugeza bituma birimo kugaragaza umusaruro. Ikindi ni ubukangurambaga turimo kugenda dukora. Nk'ubu twatangiye icyumweru cya Police Week. Ni icyumweru cyatangiye umunsi, ariko mu by'ukuri kizasozwa kuri iriya anniversaire ya polisi, aho tuzaba twizihiza isabukuru y'imyaka 17 polisi y'igihugu cy'u Rwanda ibayeho. Muri ibyo bikorwa rero harimo n'ibikorwa by'ubukangurambaga, kongera kugaruka ku gushishikariza abanyarwanda, ku gushishikariza abaturarwanda kwita ku rubyiruko, kwita ku mibereho y'abana babo, kuko uru rubyiruko ngira ngo murazi yuko niyo mizero y'ejo hazaza, nibo bayobozi b'ejo hazaza. Kugira umuryango rero watangiye kwangirika ukiri hasi mu rubyiruko, urumva kiba ari ikibazo. Niyo mpamvu dukora ubukangurambaga kugira ngo turinde urubyiruko rwacu kwishora muri ibi bikorwa byo gukoresha ibiyobyabwenge, kwishora muri ibi bikorwa by'ubusinzi, aho usanga iyo urubyiruko, niba umuntu yatangiye gusinda afite imyaka 15, urumva hatabaye kubihagarika yazajya kugeza mu myaka 20-25 yarangiritse. Umusaruro umutezeho nk'umunyarwanda ntawe. Ariyo mpamvu tuvuga tuti reka dukumire bitari amazi atararenga inkombe. Mu by'ukuri ntabwo urubyiruko rwacu rwari rwangizwe n'ibiyobyabwenge, ariko iyo ugiye kureba mu zindi sosiyete zo hirya no hino uhita ubona uti hatabaye gukumira ejo bundi natwe twakwisanga tumeze nk'abariye. Ariyo mpamvu rero tuvuga tuti reka dukumire. Muri iki cyumweru rero, muri gahunda yahariwe ibikorwa bya polisi, yego harimo ibikorwa bitandukanye biteganyijwe gukorwa, ariko noneho tuzagaruka cyane ku bukangurambaga, cyane cyane tureba ku rubyiruko nk'imbaraga z'ejo hazaza, nk'imbaraga z'igihugu, tubashishikariza kwirinda ibiyobyabwenge. Dufite gahunda zo kuzenguruka mu mashuri tubagaragariza ingaruka z'ibiyobyabwenge, tubashishikariza kwirinda kwishora mu bikorwa by'ubusinzi. Ndetse hari n'ibindi byiciro by'abantu bitandukanye, hari association, amakoperative, usanga hahuriramo urubyiruko rwinshi. Mu byo duteganya gukora muri ibikorwa bya polisi, muri gahunda ya Police Week, ibyo nabyo tuzabigarukaho cyane kugira ngo abantu bamenye ububi bw'ibiyobyabwenge, bamenye ingaruka zabyo, bamenye n'uburyo ki bakwiriye kubyirinda. Ikindi nafata twababwira nk'ingamba zafashwe ni ugukorana cyane n'inzego z'ibanze. Uko polisi tugenda dutanga ubutumwa, ni nako turimo gusaba n'inzego z'ibanze gutanga ubwo butumwa. Ndetse hamwe na hamwe bagiye babishyira mu mihigo. Hari n'ahandi bagiye bashyiraho za clubs zitandukanye zo kurwanya ibiyobyabwenge. Urumva ingamba zo ni nyinshi zafashwe mu rwego rwo guhangana n'iki kibazo cy'ikoreshwa n'ikwirakwizwa ry'ibiyobyabwenge mu rubyiruko, ndetse n'ubusinzi mu rubyiruko. Urumva rero ko
ingamba zo zirahari, kandi dushishikariza abantu mu by'ukuri gushyira muri gahunda cyangwa se gushyira mu bikorwa izi ngamba zose zashyizweho. Gusa ntitwabura gushimira nyine abaturage bagumye kudufasha mu gutahura ibiyobyabwenge. Ntitwabura kandi gushimira n'aba bandi badutungira agatoki batubwira bati ariko akaba ariko kwa runaka hinjiramo abana, kugira ngo dukore izi operations tubashe kugira ibyo tugeraho ni ukubera amakuru duhabwa n'abaturage. Bwa bufatanye rero buranga polisi n'abaturage burimo kugenda butanga umusaruro mwiza, kuko polisi y'ubwayo ntiyakora yonyine, dukora dufatanyije n'abaturage, ari nabyo muri bimwe tuzagarukaho cyane muri iyi sabukuru y'imyaka 17 polisi y'igihugu cyacu maze tuzaba twizihiza dushimira cyane ubufatanye bwaranze polisi n'abaturage. Ariko noneho tunavuga tuti inzira iracyari ndende, urugamba rwo kurwanya ibyaha ndetse ibiyobyabwenge by'umwihariko ruracyahari. Reka rero dufatanyirize hamwe, duhurize hamwe imbaraga zacu, dukumire ibiyobyabwenge, hanyuma umuryango nyarwanda urangwe n'ubuzima butarimo ibiyobyabwenge. Murakoze cyane. Murakoze cyane, turabashimira. Yari Emmanuel Hitayezu, Superintendent for Police Emmanuel Hitayezu, akaba ari umuvugizi wa polisi hano mu mujyi wa Kigali. Twarimo tuganira muri gahunda yo kurwanya ibiyobyabwenge n'ikoreshwa n'uburyo bikwirakwizwa n'uburyo bigomba kurwanywa, ndetse n'ikibazo cy'ubusinzi mu rubyiruko, uburyo bari kukirwanya nuko gihagaze. Mwumvise byinshi rero tuganirijeho. Reka tubara duhindura ikiganiro cyacu genda Bonaventure Cyubahiro, mukomeze kunogerwa n'ibiganiro bya Royal TV.